Ngiyi impamvu ituma ngukunda, ituma ntikora ngo nacweze, ituma nirirwa mvuga ukuri, nkuvuga uko usa nk'uwakubumbye, nkugena iteka nk'igisabisho, ngo abagushaka barore aho uri, nibagusanga babe nk'ingwate, bagwe mu cyuzi cy'urugukwiye, rwa rukundo ruzira icyena, bagere mu ngeri bagutaka. Ngiyi impamvu ituma ntashaka kuvuga iteka ko ufite impanga, ngo aho gusangiye nazo isano, ngo bibe impamvu yo kwigana, ngo zibe icyusa nk'uko uteye, ngo zibe icyogere nk'uko kwawe, simbishaka urasa uko nduzi, kuko ubikwiye ndabikubwiye. Sinkuhunda ibyo ntakuzeye, ndahamya ntashita ubwo buranga, ndahamya nemye bwa bukaka, sinkiranuke ntakubwiye, kuri ikirenga udafite impanga. Uri rukumbi mu bakureba, ukaba inshongore mu bukaka, ijabo n'isheja byagusaze, nibyo bikwita mudashyikirwa, ngo ufate ingamba wihe inganji, maze uharambane umugwi mwiza. Ngiyi impamvu ituma ntatuza, kuvuga inkesha zikuri hose, nderera shyanga ukaba umubyeyi, uteze ngo baze bakugwe mu nda, barore icyicaro kigukwiye. Sinkubeshya baza bose, ndetse bakibagirwa gutaha, abenshi bayobewe iyo bama, banaryohewe n'ururambye, rumwe nakunze muzigabanga. N'uwishunze ngo arabishaka, yata inkikaga niyo avuka, akajya kuzana n'urubyaro, bagaca inganduga nyir'ingondo, bakagutaka imivugo myinshi, kuri rukumbi mu bakureba. Warabagwatiriye bugwate, maze ubakwizamo ubwo bushake, niko gutera imivugo isaga, n'indezi nyinshi baragutaka, baguhaye izina rukumbi, banagutaka badatokoza, ngo uragatera uko bagusanze. Ngiyi impamvu ituma ngukunda, cyo shyira ubyemere ndagukunda, kuvuga ibindi bitari nk'ibi, naba nanze mutarutinya, naba nicaye ku muhunda, ubwo urabyumva nta gahunda yo gusagambana mu butati. Nimba ndambagira imirambi, nkagera imayaga ndi mu munyenga, nzaririmba ko ntabishaka, kutagukunda kuko ubikwiye. Ninkiranuka ku mugonzi, hamwe gahabaga za nyambo, nzagutura indezi natojwe, ntegeke imvumba kurusha ihembe, zata inkiko zigera ishyanga, mvuga indirikirwa itagira impanga, nzayigenda ngera ibarinda, hamwe gabananiye bugondo, nzagutereze mu ivubiro, hamwe ubureba impande zose, nzitse impundu nzane urujyano. Nimba ishaka manuke impinga, ngane iy'ikibaya mu rw'abarenge, ntere impuruza runyinya yose, iwabo ku ntebe y'abasinga, tugane inganzo ikwiye rwema. Mbega cyogere cy'umutari, mbe rurembo ruziha ikaze, jabiro ryaremewe gusangwa, saro rikwiye indezi rukumbi, kuko zikwiye ijuru ry'icyeza, uwugukwiye ni we uyu wumva, mbese ubwo wibuka ko nkukunda? Rugero rwaremewe gutsinda, mbe murengezi w'imitaga, urwagusaza uzi ko rusuma, rugaba isimbi mu bagusanga, maze umuneza ubagera hose, ugatuma witirwa ko musangwa. Ngiyi impamvu ituma ngukunda, nkanaca kunda ugaca ku yanjye, nzira ruhato rwo mu mugambi. Ese ubwo uwaba atabona nk'ibyo, ntanaterwa ishyaka n'urwacu, n'akanovera karusaze, kanamutera kuvuna sambwe, yata ingamba avuga imisango y'ibigusumbya amagana menshi, wowe ugasangwa n'amashyo bambe. Ngiyi impamvu ituma ngukunda, wowe ugashengerwa n'urugunda, hamwe n'ishakawe mu ruririmbo, ubwo amakanka ahogoza cyane, turi gutamba rugero rwiza. Mbe murenzi muvunanyambo, rwuri rwuje ivubwe ritoshye, sura idakangwa n'impiru zije, amacumu acanye abona akagonda. Mbe mutarati w'urumenesha, nyiri uruhanga rumena itoto, mbe ko wacengewe n'umutuzo, waba wibuka geno ryawe, ko yagutamirije urukwiye. Sinkubeshye mba nduga nganji, ngabo y'ikeza ukeye hose, ngwino impundu ziguha ikaze, ndetse n'intore zivuna isambwe, ngwino icyoko kirasa umwezi, inyere zicika inyinya nkureba, ngwino isango turayihuje. Ngwino nkwerekeze i Buganza, i Burera abana rwa Gasabo, ngwino twicare mu mataba, maze ababyeyi bagutegereje baturirimbire y'amararo, ngwino cyogere cy'umutare, rubavu rwamazwe n'uburanga, ngwino ndangamirwa tugende. Nguyu umunsi utagira icyasha, niwo urya nkwiteyeho masimbi, maze turambagire urukundo, nituvunura dushyike hasi, ngwino twinikize iyo nkera. Ngwino twiharire uruhando, tugabe ingamba twihe impinga, ngwino wumve isayo urukwiye, rwakubikiwe kuva kera, rwarakaniwe ngo rudaseswa, n'impayamaguru zitarukwiye. Ngwino twizihize urya munsi, buryo bw'ingobeko yaretse isimbi, ngo ejo ntazicwa no guhigimba, nabuze irengero ry'umutari. Ngiyi impamvu ituma nkukunda, ikaba indahiro izira kugimba, uzaza wese ambaza ku byawe, nzamubwira anyurwa abishaka, ntijya ubunemereye intarindwa, inyange y'impangare, ihinguka nkavumera, nkatangirana ubuhuha, n'inyange bakiririmba, nemereye iryo hogoza, siniriwe ngira impamvu, ari ukuba yansanga, ngo nkuze ishya n'urugwiro, n'inyange zirusha kwera. Nkwemereye ubu none, kubaye mugumyabanga, umbikiye uwo murava, umbereye uwo mutako. Umpaye kugenwa uko ndi, umpaye ijabo mu bandi, ngo niterwe ko kirenga. Nanjye nyuzwe uko ushaka, simfite kubinenga. Nemeye kugusanga umunsi nkuvunye hobe, unkindikiza urukwiye. Indengero y'amagambo itahana inkuru nziza, ko mbonye umunyana wanjye, ngo ndambane nawe iteka, ngo nimuke inzozi nk'izo zibyara ukuri kuganje. Natuye mvuga nemye ko nemeye gushushanya, nkubyaza ishusho y'urwacu rubereye inshuti nkawe, rutamirije iryo kamba, ritengamaye iyo mpinga, ngo rwitege ayo maraba, ritamirize uwo mwezi ruhanga muvunanyambo. Simfite kugucutsa ngo nerekere iyo hirya, biranga kuvuga nsoza, gucumbika nibyo nduzi, ngo nihagahe gatoya, nsubikane gahunda, negukane ubushake, nsanganize umukwiye ijambo ry'uwugukunda.